Muraho neza, mumeze mute? Njye ndaho ndashima Imana, nizere ko namwe mushima Imana. Imana iracyaturinze, amin. Rero ndagarutse nkuko bisanzwe, ndagarutse kuri za topic tujya tuganiraho uyu munsi. Nifuzaga kubabaza cyangwa se kubasangiza uburyo nyine twafatamo abakozi bo mu rugo, hanyuma mukumva ko ibyo mvuze ari byo, namwe mukaza kumbwira nyine mugashyiraho namwe intuze yanyu, itafari ryanyu. Abakozi bo mu rugo turabizi ko ni abantu baba badufatiye runini, cyane cyane nk'umuntu abantu b'ababyeyi baba bafite abana. None umukozi urabizi inshuro nyinshi ntago abakozi tuba tuziranye tumenyana nyine tubashaka, nkuko nawe ujya gushaka akazi ukagenda nyine ukakabona ukajya gukora ahantu runaka, nta muntu uba uhazi, niko nawe aza nta muntu aba azi muri urwo rugo. Noneho iyo ahageze njye ukuntu numvaga nyine twamufata, uba ugomba kumwicaza ukamwereka uburyo nyine ibyo ukeneyemo. Mbere na mbere umubaza uko yitwa, kuko akenshi nta nubwo uba umuzi, ntabwo uba uzi amazina ye. Umubaza ati witwa gute, uturutse he, akakubwira nyine akakwibwira, hanyuma nawe uramubwira uti wenda nitwa mama runaka, cyangwa se ukamubwira izina ryawe, ukamwereka abana niba ufite abana, ukamubwira uti njyewe icyo nkeneye ni ukumfatira abana neza nyine, ukamwereka uburyo, ukamwigisha uburyo azajya atwaramo abana bawe uko ubikeneye, kuko buriya kenshi umuntu ashaka umukozi kubera abana. Noneho ibyo iyo mubisoje akazi urumva aba yagatangiye, kuko muba mwemeranyije nyine, hari amategeko, mbese uba wamubwiye ibyo ukeneye ibyo azagenderaho muba mwemeranyije. Noneho ibyo iyo birangiye agatangira akazi, ni hahandi uzabona, tuvuge ni urugero, umuntu arakosa, buri muntu wese arakosa mu kazi. Icyo rero nashakaga kuvuga si ngombwa kubwira umukozi wo mu rugo nabi nyine amagambo amukomeretsa. Hari umuntu uhita ubwirira umukozi hejuru, yego turi abantu turarakara bitewe nyine na n'ikintu kiba kibaye, ukumva ntabwo ukishimiye, uba ugomba kurakara kuko turi abantu, ariko ugira aho ugarukiriza. Buriya umukozi wo mu rugo mufate nk'uko ushobora gufata n'umuvandimwe wawe. Iyo yaturutse iwabo aje akugana ni uko uba umukeneye. Mufate rero nka wa muvandimwe wawe, mufate se nka wa mwana wawe, ni kwa kundi batubwira ngo ufate umwana wese nk'uwawe. Mubwire umwereke ko icyo yakoze atari cyiza, umukosore. Yego harimo benshi wenda batumva nabo, ariko si cyane ku buryo ntago aba ari bose, ntago twabaciraho iteka ngo tuvuge ngo ni bose. Harimo abana beza, harimo n'ababi, nyine mu bantu ni ibintu biba bisanzwe. Noneho mwereke icyo yakoze, umwereke ikosa, n'umukosora rimwe ukamukosora kabiri. Niba ari umuntu ufite umutima mwiza, niba ari umwana ufite umutima mwiza, nkeka yuko atazakunanira, azumva nawe, kuko hari ukumva akagusaba imbabazi bitewe n'uko nawe wabigenje. Hanyuma noneho niba ibyo ngibyo bivuyeho yakosheje, uramukosoye wenda arabyumvise, ni byiza nyine, nuko abantu bakagombye kubana. Hanyuma nawe kumubwira nabi ubirekere, kandi niba wenda gusabye agahushya ati ndashaka kujya aha, n'umuntu ni nk'uko nawe ukenera kujya ahantu, niba uzi ubona wenda nko muri weekend wakwirirwa mu rugo, mureke wenda abe yagenda agende. Niba asakubwira ati wenda nkeneye kujya kureba iki n'iki, mureke agende akirebe. Niba akubwira ati nkeneye wenda kujya kureba umuntu wenda runaka, mureke agende amurebe, kuko ubwo nyine umuntu agira ni bezwe harya buriya bezwe, umuntu nyine agira ibintu mu buzima akenera. Rero ibyo bintu ibyo bintu umuntu akenera mu buzima, nibyo ntabwo ushobora kubimubuza.
niya handi rero nubona nabona ko umubangamira ntabwo muzashobora kubana igihe kinini. Kandi kantu nashakaga kuvugaho ni urugero umukozi ari mu bana mu rugo, noneho ugasanga abana barabyuka mu gitondo bakaborosa araboza akabasiga amavuta, ariko we ya amavuta y'abana cyangwa korogati ntashobora kubikoresha. Wowe uti genda urahembwa nawe ukoresha amafaranga yawe. Oya, nawe igihe aba yarinjiye mu rugo rwanyu aba yarabaye umwe muri mwebwe. Si byiza kumubwira ngo genda ngo koresha ngo amafaranga yawe ngo urahembwa. Oya, si byiza habe na gato. Mwereke ko nawe ari umwe muri mwebwe, abiyumvemo, nibwo azagufatira abana neza, nibwo azakenera ikintu akakubwira ati wenda mama runaka nkeneye iki n'iki, ndifuza iki n'iki. Niba se ashaka inama akaba wenda yakugisha inama, ushobora no kumugira inama. Ibyo ni ibintu biba bisanzwe. Ni umuntu nkawe, mufate nkawe, nkawe ubwawe, mufate nk'umuvandimwe wawe, ko wagira inama umuvandimwe wawe. Ni ibintu biba byumvikana kandi byagakwiriye kubaho. Hanyuma ikindi nashakaga kuvugaho nikira aha umukozi wo mu rugo. Umukozi wo mu rugo aradutekera, ariko njya ntungurwa cyane cyangwa nkatangazwa no kubona hari ingo zimwe na zimwe wa mukozi yadutekeye, yamara kudutekera ibiryo bigashya akarura agashyira ku meza, we agasohoka akajya kurira muri ya nzu ye nta kindi kibazo cyabaye. Kandi nyamara menya ko ari mufate nk'aho nyine umwe muri mwebwe yagutekeye. Niwe bosi w'icyo gikoni yagutekeye, yewe yabanje no kubyumva kuko buriya yabyumviseho kare. Urumva azi uko bimeze. Nonese niba umufashe ukamujyana mu gikoni ngo najye kurira mu gikoni, ukamujyana cyangwa se ngo muri ya nzu ye ngo najye kuriramo, iyo mico ni mibi. Ni ukuri abantu bagakwiye kuyicikaho. Kandi hari ahantu henshi na henshi umuntu agenda abibona ariko bigaragara nabi cyane. Mufate nk'uko nawe ugiye kwicara ku meza. Kandi ni amafunguro yaduteguriye yayagizeho uburenganzira, ni we wayakoze wayatunganyije neza kugira ngo uze kujya kuyafata. Kubera iki wumva ko yajya kurira hanze? Kubera iki wumva ko ataza mukicarana ku meza mukarura mugashyira ibiryo ku masahane, nawe akabigira nawe akarura agashyira ibiryo ku masahane mugasenga mukarya? Iyo mico kandi uwo muco uba mu bantu benshi, kandi pe si byiza uri kumwigizayo, ubumwigizayo umusunikira ku ruhande rwawe nyine akabona ko atari umwe muri mwebwe. Mwicare nk'uko n'abana bicaye, nawe aze yicare. Sibyo, niba mudafite n'abana nawe naze yicare muri mwebwe musangire mufatire amafunguro hamwe. Nibyo byiza, nibyo niho wa mwana abona ko cyangwa se ashobora kuba atari n'umwana ari umuntu mukuru, kuko nyine abantu basaba akazi baba batandukanye, ariko niho abona ko ari umuntu umwe muri urwo rugo. Hanyuma niba ashobora kuba yikundira wa mugani nk'uko nawe mbivuga, kuba ashimishwa n'utuntu umukoreye, mwereke niba ugiye no kugurira abo bana bawe utwenda cyangwa se ufite utwenda mu rugo, umuheho urebe ukuntu yishima, arishima rwose abikwereke. Ni ukuri ni abantu nkatwe. Njye sinumva ukuntu abantu bafatanye n'abakozi. Hari umuntu ubona mu rugo rwe afata umukozi, afite umukozi ariko akamufata nabi cyane. Ugasanga umuntu amarana umukozi icyumweru kimwe, umukozi araza mu rugo yatangira kubona ingeso zawe, cyangwa se buriya na rubanda turavuga, ugasanga hirya no hino baramubwira hariya se uzashobora kwa runaka uzashobora. Oya, ni ukubera nyine ya mico imwe n'imwe abantu baba bafite. Ugasanga umukozi ahise yiyumvisha ko nyine atazahashobora, noneho yabona na za kamere zacu akaba yikuriye make karenge. Ugasanga mu bana rero buriya kugira umwana akabona amasura menshi y'abakozi mu rugo biramwangiza mu mutwe, kuko ntawafata. Ariko iyo ufite umukozi ni urugero ukamumarana imyaka ingahe, imyaka ibiri se umwaka umwe, umwana abona umukozi imyaka itanu. Hari nk'umuntu nzi ufite umukozi amaranye imyaka itanu. Rero urumva umuntu ufite umukozi amaranye imyaka itanu, wa mwana we azamwibonamo nk'umuvandimwe, ntabwo azamubona nk'uw'ahandi. Rero si byiza pe, si byiza
dukunda abakozi nyine nk'abavandimwe bacu, tubafate nyine nk'abo mu miryango. Kandi namwe mumbwire uko mubyumva, uburyo mubitekereza, mumbwire uburyo mubafata. Ni byiza dusubire. Imana ibarinde. Ciao ciao.